Tugiye kuganirira hamwe ibintu 13 biranga umupasitere mwiza. Icya mbere turaganira umupasitere mwiza akunda impinduka. Icya kabiri umupasitere mwiza akorera abayobora ntiyikorera ubwe. Umupasitere mwiza ingingo ya gatatu agomba kumenya intege nke ze kugira ngo abone uko yiyambaza abakorana nabo. Kane, umupasitere mwiza agiye kuba pasitere wa bose ntabe pasitere wa bamwe. Ingingo ya gatanu akwiriye gushyira mu bikorwa ibyo avuga. Gatandatu, umupasitere mwiza agomba kurangwa n'imbuto zihanisha abandi. Karindwi, umupasitere mwiza iyo haje ibiza bihitana abantu, ibiza rusange byica yemera gupfa mbere. Umunane, umupasitere mwiza agomba gukunda amasengesho. Icyenda, umupasitere mwiza agomba kwitwa umuhuza w'Imana n'abantu, akaba ambasaderi w'Imana nabo abwiriza ubutumwa. Icumi, umupasitere mwiza agomba gukunda umurimo yahamagariwe. Cumi na rimwe, umupasitere mwiza agomba kugira ishyaka ryo kwigisha Bibiliya ijambo ry'Imana. Cumi na kabiri, umupasitere mwiza agomba kurangwa n'umuco wo guca bugufi. Cumi na gatatu, umupasitere mwiza igihe cyose agomba kujya azirikana umuhamagaro yahawe. Gusenga everyday, gusenga buri munsi. Nusenga uzanesha, nuranegwa usenga uzaneshwa. Senga. Reka ngusuhuze nshuti ya gusenga everyday. Nizere kumeze neza kandi nimba uri no mu bibazo wihangane, ibihe bizahinduka. Mu bisazo muri kumwe nanje Imana irakiza Edouard. Abari mu Rwanda turabasuje tubabwira ngo Imana ibaho umugisha. Abari mu Burundi amahoro y'Imana abane namwe. Mwaramutse neza, mumeze neza. Imana ibaho umugisha kubwo guhitamo ibiganiro cyangwa kudukurikirana ibiganiro byacu. Imana ibaho umugisha abari mu biyaga bigari mumva ikirundi ndetse n'ikinyamurenge. Tubabwira ngo Imana ibaho umugisha kubwo guhitamo ibiganiro byacu. Abari muri Amerika turabasuhuje, mu majyaruguru no mu majyepfo ya Amerika tubabwira ngo Imana ibaho umugisha. Abari muri Aziya turabasuhuje tubabwira ngo Imana ibaho umugisha. Abari mudukurikira muri mu Burayi tubabwira ngo Imana ibaho umugisha, cyane cyane abantu muri mu Bubiligi tubabwira ngo muri inshuti zacu z'akadasohoka Imana ibaho umugisha. Abari mu Faransa turabasuhuje, abari muri za Suwede turabasuhuje, abari muri Australia turabasuhuje tubabwira ngo Imana ibahe umugisha. Dukore tubakiye kuri channel ya gusenga. Reka dushimire umuntu yakanze subscribe, dushimire umuntu abana natwe, dushimire umuntu ukora share cyangwa ukora partage usunikira abandi biganiro. Tumubwira ngo Imana imuhe umugisha. Ushobora kuba rero nawe urubwa mbere ugeze kuri gusenga hivi, tugusaba gukanda subscribe cyangwa gukanda sabone kugira ngo uzaze ubona ibiganiro byacu bitakugoye. Kuri gusenga everyday rero tugira inyigisho utabona ku yandi macano. Kuri gusenga everyday ushobora kubona igitabo cy'ibya Yohana cyose. Kuri gusenga everyday ushobora kuhabona inyigisho shingirizo bita doctrine uko ari 10. Kuri gusenga everyday ushobora kuhabona inzozi. Kuri gusenga everyday ushobora kumenya ibihe birindwi, ibihe birindwi Imana yageneye isi. Kuri gusenga everyday ushobora kuhabona ubusobanuro bw'inzozi zishingiye kuri Bibiliya. Kuri gusenga everyday uzaza uhabona inyigisho utabona ahandi, inyigisho ushobora kuba umaze imyaka ukijijwe ukaba utarazumva. Sura yo gusenga everyday kandi ushishikarize inshuti yawe gusura gusenga everyday. Imana reba umugisha kumara kuri kamera gusenga everyday. Turi kumwe na Dr. Pasteur Mazi ibiregura. Dr. Shalom, shalom. Amakuru yawe? Imana iracaturinze. Imana iguhe umugisha rero Pasteur, tukaba tuguhaye ikaze watangira usenga Imana. Mana turagushimiye, turagushimiye neza uyu mwanya uduha okazi yo kuganira ijambo ryawe. Mana ndaritse icyubahiro cyawe aha hantu kugira ngo ijambo ryawe ryamamare, nk'uko wavuze ngo wahawe ubutware bwose mu ijuru no mu isi, tugende duhindura amahanga yose. Ndasengera imitima y'abera babyumva, ndasengera imitima y'abatarahinduka, abera bakomezwe, abatarahinduka bahindukire bakizwe. Mana ushobora byose, reka imbaraga z'umwuka wera zishorere ijambo ryawe kugira ngo rigere hose kandi rikwirakwire, ryemeze imitima ya benshi kugira ngo ubashe kwitirirwa izina ryawe. Ku bwa Yesu umucunguzi wacu Yesu, amena. Amena. Kazi Pasteur. Tugiye kuganirira hamwe ibintu 13 biranga umupasiteur mwiza. Ibintu 13 biranga umupasiteur mwiza nibyo tugiye gusangiza bene data batwumva bari hirya no hino. Icya mbere turaganira umupasiteur mwiza akunda impinduka.
icya kabiri umupasiteri mwiza akorera abayobora ntiyikorera ubwe nubangwa inyungu akorera niza abayobora asize ubwe umupasiteri mwiza ingingo ya gatatu agomba kumenya intege nke ze kugira ngo abone uko yiyambaza abakorana nabo kane umupasiteri mwiza agiye kuba pasiteri wa bose ntabe pasiteri wa bamwe gatanu umupasiteri mwiza agomba gushyirwa icyo avugiye mu ruhame gatandatu umupasiteri mwiza agomba kurangwa n'imbuto zihanisha abandi karindwi umupasiteri mwiza iyo haje ibiza bihitana abantu ibiza rusange byica yemera gupfa mbere umunani umupasiteri mwiza agomba gukunda amasengesho icyenda umupasiteri mwiza agomba kwitwa umuhuza w'imana n'abantu akaba ambasaderi w'imana n'abo abwiriza ubutumwa icumi umupasiteri mwiza agomba gukunda umurimo yahamagariwe cumi na rimwe umupasiteri mwiza agomba kugira ishyaka ryo kwigisha bibiliya ijambo ry'imana cumi na kabiri umupasiteri mwiza agomba kurangwa n'umuco wo guca bugufi cumi na gatatu umupasiteri mwiza igihe cyose agomba kujya azirikana umuhamagaro yahawe ibyo ni ibintu cumi na bitatu biranga umupasiteri mwiza abapasiteri ni benshi ariko abeza ni bake nk'uko ijambo ry'imana rivuga ngo muraboneye ariko si mwese kandi abahamagawe ni benshi ariko abatoranijwe ni bake n'abapasiteri ku isi ni benshi ariko abeza ni bake ngibi biranga umupasiteri mwiza rero uhagarariye umukumbi w'imana nibyo tugiye kuganira ahangaha icya mbere umupasiteri mwiza akwiriye gukunda impinduka zihoraho icya mbere akwiriye kugira impinduka mu buyobozi bwe icya kabiri akagira impinduka mu buzima bw'abayobora icya gatatu akagira impinduka mu iterambere ry'abayobora none ibyo byose bikaranga impinduka zihoraho riraya jambo Pawulo yandikiye Tito rivuga ngo icyatumye ngo usigikereti ni ukugira ngo utunganye ibyase bidatunganye ni uko ashaka kumubwira ko azana impinduka kugira ngo itorero ritaba nk'ikidendeze cy'amazi kidateba umushumba mwiza umupasiteri mwiza agomba kuba umuntu ukunda impinduka zihoraho kandi agakunda n'impinduka z'inyubako n'ibintu akunda guteza imbere agomba kugira impinduka imenya gutunganya no gushyira abakozi mu myanya yabo icya kabiri agomba kugira impinduka mu iterambere igihe cyose abakene bakagabanukaho kugira ngo biyongere icya gatatu agomba gukunda impinduka mu buzima bwabo n'abarwayi bakagabanuka abize baguye kwiyongera abakene bakagabanuka noneho n'abarwayi bakagabanuka inyubako zikagira impinduka umupasiteri mwiza agomba gukunda impinduka muri paruwase ayobora noneho ingingo ya kabiri umupasiteri mwiza agomba guharanira inyungu z'abayobora kuruta inyungu ze hariya muri mari ku gice cya cumi umurongo wa mirongo ine na gatanu haravuga ngo na Yesu Kristo ubwe ntabwo yaje kwikorera ahubwo yaje gukorera abandi no gutanga ubugingo bwe kugira ngo abe incungu ya benshi agomba guharanira inyungu z'abandi kugira ngo bazagire icyo bahabwa we kugira icyo ahabwa ijambo ry'imana rivuga ngo bazabona iki ni kuvuga ngo nzabona iki bazunguka iki ni kuvuga ngo nzunguka iki icyo ni cyo umupasiteri mwiza akwiriye gusirikana cyane noneho rero hariya mu bafilipi igice cya kane umurongo wa cumi na gatandatu ab'i Tesaloniki bohereje Pawulo impano ab'i Filipi ariko aravuga ngo ni Tesaloniki mwanyohereje ibyo kunkenura nyamara si impano zanyu nari nkeneye ahubwo nishimiraga kumva ko hari iterambere hari icungutse hari imbuto zongereye muri mwe umupasiteri mwiza rero akunda gukorera abandi ntakunda kwikorera ubwe agomba kuba modeli ya Kristo Yesu kuko icyazanye Yesu ni ugukorera abandi ntabwo yaje kwikorera ubwe nizo mpamvu bamwita umushumba mwiza ingingo ya gatatu umupasiteri mwiza agomba kumenya intege nke ze kugira ngo abone uko yiyambaza abakorana nabo hariya mu Baheburayi igice cya gatanu umurongo wa mbere haravuga ngo umutambyi iyo atoranijwe mu bantu atoranywa n'imana ku bw'abo bantu
kugira ngo atahure amaturo atambe n'ibitambo ariko ku murongo wa kabiri avuga ngo akwiriye kwihanganira abayobye n'abatagira ubwenge kuko nawe ubwe agoswe n'intege nke akwiriye kwihanganira abayobye n'abatagira ubwenge kuko nawe ubwe agoswe n'intege nke ahangaha ijambo ry'Imana rivuga ngo abayobora bafite intege nke akwiriye kuzishakisha akazimenya ariko nawe ubwe kuko ari umutambyi akwiriye kumenya intege nke ze hariya ku murongo wa gatatu avuga ngo nizo mpamvu agomba kubanza kwitambirira kugira ngo abone uko atambirira abandi kandi ijambo ry'Imana ku murongo wa kane aravuga ngo nta w'icyo cyubahiro ahubwo ahamagarwa n'Imana nk'uko Aroni yahamagawe Imana yacu yahabwa icyubahiro umupasiteri mwiza rero akwiriye kumenya intege nke ze akimenya ubwe iyo ni intera ya mbere yo kumuha ubushobozi kuko iyo yimenye akenshi yumva n'abamurwanya impamvu bamurwanya kandi noneho rero akamenya uko ariyambaza abashoboye ibyo adashoboye nta muntu umwe ushobora byose ariko kumenya intege nke zawe ku giti cyawe ni ingenzi ingingo ya kane umupasiteri mwiza akwiriye kumenya ko ari pasiteri wa bose ntabe pasiteri wa bamwe ni ukuvuga ngo n'abo yahagaritse mu itorero aba ari pasiteri wabo ndetse n'umupagani uhamagaye gushingura yapfushije akaba yamugiriye icyizere agomba kujya kumushingura hari abapasiteri benshi ubona usanga bavuga ngo kanaka yapfuye atuwo twari twaramuhagaritse ntabwo nashingura uwo twahagaritse wamubaza ngo kubera iki ngo nawe navuge iki iyo umuntu ari gushingura ntaba agiye kubwiriza uwapfuye ahubwo aba agiye kubwiriza abazima iyo umuntu yakugiriye icyizere yaba umupagani yaba uwabahagaritse akakubwira ati ngwino nshingurira umuntu ugomba kujyayo kuko ntabwo uri pasiteri w'abamwe uri pasiteri w'isi yose nta n'impamvu Yesu Kristo yavuze ngo nahawe ubutware bwose mu ijuru no mu isi mugende muhindura amahanga yose burya nabuhindura uri pasiteri wabo abuyobora uburi pasiteri wabo nabuhindura uri pasiteri wabo uri pasiteri wa bose rero ntaco kwireguza cyo kuvuga ngo urana umupagani ntabwo namushingurira umuntu wapfuye ntabwo iyo dushingura tubwiriza abapfuye kuko abapfuye ntabwo baba bagihinduka ahubwo iyo guhamagaye gushingura utegura ubutumwa bwiza bwo kubwira abaje gushungera kugira ngo nabo ubabonemo umusaruro kandi kenshi iyo habaye umuntu wapfuye haba habaye n'ihahamuka abantu bagira ubwo bakabyibazaho bakamenya ko ubutaha ari umwanya wabo nizo mpamvu benshi bahagurukira kugira ngo bihane kuko iyo umuntu atakiriho ntiyihana iyo umuntu yapfuye ntabwo ahinduka ntabwo rero umupasiteri mwiza akwiriye kugira ubwoba kujya gushingura umuntu wapfuye ngo nuko ari umupagani ahubwo ababonye okazi umwanya mwiza utunganye wo kubwiriza abaje gushungera n'abanyirawe kugira ngo bihane kwitwaza rero ngo twari twaramuhagaritse ntabwo ukibaye pasiteri wa bose ubwo uri pasiteri wa bamwe umupasiteri mwiza ni pasiteri wa bose ingingo ya gatanu umupasiteri mwiza akwiriye gusohoza icyo yavugiye mu ruhame akagishyira mu bikorwa rira jambo ryanditswe muri Yohani igice cya 13 umurongo wa 17 nicyo gishaka gusobanura ngo nguko mumenye ibyo mukabyigisha murahirwa ngo mube mwabishyira mu bikorwa murahirwa ubwo mumenye ibyo mukabyigisha mube mwabishyira mu bikorwa iyo ni ingingo ya gatanu igaragaza umupasiteri mwiza kandi noneho hari muri Timoteyo ya mbere igice cya 4 umurongo wa 16 haravuga ngo ukomeze ibyo wigisha n'ibyo uvuga kandi wirinde kugira ngo ibyo wigisha bizagukizanye n'abakumva bishaka kuvuga ko ibyo wavuze nawe ubishyire mu bikorwa nibwo uzaba witwa pasiteri mwiza iyo ni ingingo ya gatandatu ingingo ya gatandatu iravuga ngo umupasiteri mwiza akwiriye kwera imbuto zihanisha abandi ingingo ya gatanu akwiriye gushyira mu bikorwa ibyo avuga mu ruhame ingingo ya gatandatu imbuto ze zikaba ari imbuto zihanisha abandi imbuto ze zikihanisha abandi ni ukuvuga ngo muri Petero ya mbere igice cya 2 umurongo wa 12 aravuga ngo bene data mugire
ingeso nziza hagati y'abapagani. Nubwo abapagani babasebya nk'aho muri abanyabyaha cyangwa umukora ibyaha, ariko nibabona imirimo myiza yanyu mukora bazarushaho guhimbaza Imana kuri wa munsi wo kugenderera. Niko ijambo ry'Imana kwendererwa, niko ijambo ry'Imana rivuga, bazarushaho guhimbaza Imana kuri wa munsi wo kugenderera. Narizo mpamvu muri Timoteyo ya mbere igice cya kane umurongo waho wa 14 haravuga ngo ubicitegererezo cyiza cy'urukundo n'ingeso nziza n'umutima uboneye, ubicitegererezo mu byo ukora mu mirimo yawe, ariko cy'urukundo n'ingeso nziza no kugira umutima uboneye. Ahangaha rero umupasiteri mwiza imbuto ze zihanisha benshi. Narizo baba baravuga ngo abapagani basebya abakristo igihe cyose, kenshi banarabanga bakabatoteza, ariko noneho iyo babonye imirimo myiza mukora hagati yabo, ijambo ry'Imana riravuga ngo birabahindura bakarushaho guhimbaza Imana kuri wa munsi wanyu wo kugendererwa. Ingingo ya karindwi rero iranga umupasiteri mwiza ni iyi ngiyi: hashobora kuba ibiza bihitana abantu bikaza kandi ari rusange, bishobora kuba ari ibirunga cyangwa ari intambara. Ibyo biza bije bigendereye guhitana abantu kandi bikaba ari rusange, umupasiteri mwiza yemera gupfa mbere. Hari muri Yohani igice cya 10 umurongo wa 11 haravuga ngo umwungeri mwiza nuwemera gupfira intama ze. Umwungeri mwiza yemera gupfira intama ze. Niba rero uri pasiteri mwiza, hakaba ibiza bihitana, hakaba ibiza byica, hakaba ibiza bigira nabi, umupasiteri mwiza akwiriye kwemera gupfa mbere y'umukumbi, kuko ni umuyobozi w'umukumbi kandi umushumba mwiza ari we mwungeri mwiza apfira intama ze. Iyo ni ingingo ya karindwi. Ingingo rero zirindwi zibanza niziboneka mu murimo mu buyobozi bwe. Ingingo esheshatu zikurikiyeho ni iziranga izina rye. Hariya umupasiteri mwiza dunakunda witwa John Wesley yari umumetodiste w'umwongereza, yatangije ububyutse bw'abametodiste kubwo kwirengagiza ubukonje bw'itorero ry'abangirikani icyo gihe, kuko niyo ryitwaga abagaturika bo mu Bwongereza. None hazana ububyutse witwa Wesley mu 1752 niho yeretswe izina pasta. Pasta rigizwe n'inyugute esheshatu. Pa aravuga ngo umupasiteri mwiza akwiriye kuba umuntu ukunda amasengesho, ubwo ni pray mu Cyongereza pray. Hariya rero mu ba Efeso gice cya 2:16 haravuga ngo uko mpora mbashimira, mpora mbasabira uko nsenga, bikabateza imbere kandi bikabashoboza mu murimo. Ariko hariya mu ba Filipi igice cya 2:19 haravuga ngo nanje bizampindukira agakiza munsabiye mukansengera. Kuri nje bizampindukira agakiza, no kuri mwe nanje kubasengera bizabashoboza gukora umurimo w'Imana. Ahangaha ari umupasiteri mwiza ni umupasiteri ukunda amasengesho, agasengera abera kugira ngo bashobozwe. Ariko ijambo ry'Imana rirogera bivuga mu Bafilipi igice cya 2:19 ngo n'abera nabo bakamusengera kugira ngo bimuzanire agakiza. Niko Pawulo yavuze, iyo mbasengera murashobozwa, ariko namwe iyo munsengera bimpindukira agakiza. Iriya P isobanura pray. Noneho ingingo ya 9 iranga umupasiteri mwiza ni A ambassador of Christ. Nuvuga ngo akaba umuhuza w'Imana n'abantu. Ijambo ry'Imana mu Bakorinto ba 2 igice cya 5:20 aravuga ngo turi intumwa mu cimbo cya Kristo. Umupasiteri mwiza ahagarariye Imana ku isi kuko ahagaze mu cimbo cya Kristo. Hano turabimukira n'abasuhuke kwa Inosi. Ariko umupasiteri uyobora ku isi nuvuga ngo ni ambasaderi watumwe n'Imana, wahamagawe n'Imana kuza kuyihagararira ku isi. Iyo ari mwiza rero avuga Imana neza ku isi,
yakoze icyaha ku isi abagambaniye Imana yamutumye ni nkaho yabagambaniye igihugu cyo mu ijuru kuko umupasiteri ni watumye n'ubwami bw'Imana kugeza kugira ngo azahagararire Imana ku isi kandi amenyekanishe ya Mana ku isi abisi bamenye Imana nkuko igihe cya Danieli yari i Babuloni mu gihugu cy'isi y'ibyaha ariko Imana ikaba yarabikoreye kugira ngo bahunge Imana ibashe kumenyekana mwa kiriya gihugu cy'abanyamahanga ubwo cyashushanyaga isi y'ibyaha na n'uyu munsi rero pasiteri atoranijwe mu bantu ijambo ry'Imana rivuga ko atoranywa n'Imana ku bwabo bantu akabahagararira ariko none akabahagarariye igihugu cyo mu ijuru hano ku isi kuko ari intumwa y'Imana mu cyimbo cya Kristo akaba yujuje ibisabwa kugira ngo yitwe umuhuza w'Imana n'abantu. None ingingo ya cumi nuko agomba gukunda umurimo, umupasiteri mwiza agomba gukunda umurimo. Hariya mu Bafilipi igice cya mbere umurongo wa 21:24 haravuga ngo erega njyewe kubaho kwanjye ni Yesu no gupfa byambera inyungu. Kubaho kwanje ni Yesu Kristo kandi no gupfa byambera inyungu. Ariko niba kubaho kwanje muri uyu mibiri byarushaho kwiyongeranya kwera imbuto z'umurimo mwiza nahamagariwe sinzi icyo nahitamo. Kubwanje nashakaga kugenda ngo mbane na Yesu ariko kubwanyu kuba mu mubiri nibyo binkwiriye kugira ngo nkomeze mbabyaze ubutumwa bwiza. Nubango yakundaga umurimo yarageze mu kaga ni umwe mu nzandiko yanditse ari mu nzu y'imbe urw'Abafilipi yarari mu kaga gakomeye arababazwa ku mubiri bigera igihe yumva yifuje gupfa ariko aza kwibuka ko kwifuza gupfura umukozi w'Imana ari icyaha arongera arigarura aravuga ngo erega ku bwanjye kubaho ni Kristo no gupfa byambera inyungu ariko niba kubaho kwanje muri uyu mubiri byarushaho kwiyongeranya kubyara imbuto z'umurimo nahamagariwe aravuga ngo si icyo nahitamo ahubwo mpeze mu ngabangaba ku bwanjye nashaka kugenda ngo mbane na Yesu ariko ku bwanyu nabana namwe kugira ngo ndushaho kubabyaza ubutumwa bwiza bw'umurimo w'Imana nahamagariwe. Ahangaha rero umupasiteri mwiza akunda umurimo kugeza naho apfira umurimo yahamagariwe. Ingingo ya 11 hari umupasiteri mwiza akunda kwigisha ijambo ry'Imana. Ahangaha twabonye ko akunda gusenga ariko akigisha ijambo ry'Imana. Hari ibintu byinshi bigomba kuranga umupasiteri mu murimo akora. Ntagomba kwiregura ngo ntabwo azi gusenga ari pasiteri w'abantu ayobora ari itorero ry'Imana. Ntagomba kwiregura ngo ntabwo azi kwigisha Bibiliya kandi ari pasiteri w'intama z'Imana. Ntagomba kwiregura ngo ntabwo azi kuririmba. Ariko ntiwabimenya byose ariko iyo watoranijwe n'Imana ku bwabo bantu ugomba kwiga ibyo udafitiye impano. Ushobora kuba uzi kwigisha Bibiliya ariko wenda utazi gusenga, utamenyereye gusenga, ariko byitoze uzabigereho mu myitozo kuko hariho no kugira umwete wo gusenga. Hariho gusenga ariko akaba no kugira umwete wo gusenga ariko kuko uyobora umukumbi w'Imana ugomba kwitoza gusenga. Ikindi ntakwiregura ngo ntabwo uzi kwigisha Bibiliya kandi uri pasiteri w'abantu. Ntakwiregura. Ikindi cya gatatu ntakwiregura ngo ntabwo uzi kuririmba kandi uri pasiteri w'abantu. Ushobora kuba udafite ijwi ryiza ariko ugomba gushakisha ahantu waja kwitoreza kumenya kuririmba kuko hari igihe usanga bisebeje kubona umushumba w'itorero ahaguruka mu rusengero ayobora ari umushumba wa paruwase yajya gufungura indirimbo ngo korare ngo naba ariyo yifungura. Hariya ntabwo ari byo. Agomba kuba atazi kuririmba kuko ntiwamenya byose ariko akabyitoza kuko ibyo abantu bakora mu mpano abatazifite barabyiga. Nk'impano y'ubuyobozi hariho na fakirite ya leadership. Ukaba utagira impano yo kuyobora ariko hari fakirite yo kwiga leadership. Hakaba hari uguhugura ariko hariho no kwiga guhugura ariko hariho n'impano yo guhugura mu Baroma igice cya 12 umurongo wa 5 tugeza ku murongo wa 8 mu mpano zihari hariho no guhugura. Kwigisha nabyo biri mu mpano ariko bikongera bikaba no kubyiga. Ubwo rero pasiteri ntacyo yakwireguza ngo ntabwo azi kwigisha Bibiliya
ntabwo yakwiregura ngo ntabwo azi gusenga, ntabwo yakwiregura ngo ntabwo azi kuririmba, ntabwo ashobora kuririmba nyine ngo arusha abandi, ariko akamenya kuririmba ku buryo ubwe ashobora gufungura indirimbo atabisabye korali. Ikindi noneho rero, indirimbo igira imbaraga mu ivugabutumwa kurusha kubwiriza. Mu rusengero ijambo ry'Imana rigira imbaraga, ariko kuri kampanye d'evangelisation ku Karubanda, igihe abantu bagiye mu bapagani, umuntu uzi kuririmba agira imbaraga, nubwo yaba afite ijambo rike, ariko umuntu uzi kuririmba muri kampanye d'evangelisation ivugabutumwa agira imbaraga kurusha uzi Bibiliya. Aha ngaha rero pasiteri akwiriye kumenya Bibiliya koko, kuko afite umukumbi arera kandi akagomba kuwukuza. Pasiteri ariko agomba no kumenya kuririmba, kuko azajya gukora kampanye d'evangelisation aherekeje umuvugabutumwa. Igihe rero yigishije atanga ubutumwa, agomba kumenya kuririmba, kandi noneho rero agakunda kuba umunyamasengesho agasenga. Ingingo ya 12, agomba kuba umuntu wize guca bugufi, umupasiteri mwiza. Umuntu uzi guca bugufi ari mu Bafilipi igice cya 2:4, haravuga ngo mugire wa mutima umuntu wese ye kwizirikana ubwe, ahubwo azirikane na bagenzi be. Mugire wa mutima wari muri Yesu Kristo, ubwo nubwo yari afite akamero k'Imana, ngo ariko ntiyatekereje ko guhana n'Imana ari ikintu cyo kugundirwa, ahubwo yisiga ubusa agira akamero k'umugaragu w'imbata, ntiyanga no gupfa araganduka, ndetse urupfu rubi rwo ku musaraba, ngo nicyo cyatumye Imana imuha izina risumba amazina yose, kugira ngo amavi yose ari ayo mu ijuru, ari ayo mu isi, ari ayo munsi y'isi amupfukamire, kandi iminwa yose ihimbaze ko Yesu Kristo ari Uwiteka. Umupasiteri mwiza agomba gukora ikintu cyitwa obedience. Iriya O ni obedience, iriya R ni remember your calling. Nubwo ngo umupasiteri mwiza akwiriye kuzirikana igihe cyose umuhamagaro we. Hariya mu Efeso igice cya 4, umurongo waho ni uwa mbere, haravuga ngo bene data, nkimbohe njyewe Pawulo, nkimbohe y'umwami wacu Yesu Kristo, ndabinginga kugira ngo mugende ibikwiriye ibyo mwahamagariwe. Njyewe Pawulo, imbohe y'umwami wacu Yesu Kristo, ndabinginga kugira ngo mugende ibikwiriye ibyo mwahamagariwe. Umupasiteri agomba kwibuka umuhamagaro we. Iriya P isobanura pray, iriya A isobanura ambassador of Christ, iriya S isobanura servant of Christ, iriya T isobanura teach God's word, iriya noneho O isobanura obedience, iriya R isobanura remember your calling. Umupasiteri mwiza rero mu izina rye harimo gusenga, hakabamo kuba umuhuza w'Imana n'abantu, hakabamo kuba umugaragu w'Imana ukunda umurimo, hakabamo gushobora kwigisha ijambo ry'Imana, hakabamo guca bugufi, hakabamo no kwiyuka umuhamagaro wahamagawe wawe. Ibintu 13 rero biranga umupasiteri mwiza ngibi. Icya mbere, agomba gukunda impinduka, kandi izo mpinduka zikagaragara haba mu myubakire, haba mu gukenura abantu abakene bakagabanuka, haba mu iterambere, haba mu buzima busanzwe abarwayi bakagabanuka, abize bakiyongera, inyubako zigahinduka. Uwo ni umupasiteri mwiza. Kandi iyo abakene bagabanutse na finance iriyongera, icyo gihe aba ari pasiteri mwiza, kuko iyo ubukene bugabanutse hongerwa na finance bayiyongereye, aba ari pasiteri mwiza. Umupasiteri ukunda impinduka, niyo mpamvu Abaheburayo banditse mu bice bya 5:1 ngo nicyo gituma tugomba kuba turetse kuguma mu bya Kristo bya mbere, tugatera imbere, tugagira aho dutunganirizwa. Umupasiteri mwiza ni uwabasha no kuzana ububyutse, kugira ngo itorero ritamera nk'amazi y'ikidendeze adatemba, akwiriye kuba umuntu ushoboye kuzana ububyutse. Nibuka mu 1776 niho John Wesley umwongereza atangiye kubona ubukonje bwagaragaraga mu itorero ry'abagaturika bo mu Bwongereza,
abangirikane bari bafite ubukonje bukomeye ariko agira igitekerezo cyo kuzana ububyutse umupasere mwiza rero akunda no kuzana ububyutse muri paruwase ayobora akazana impinduka abakene bakagabanuka akazana impinduka abarwayi bakagabanuka akazana impinduka inyubako zigahinduka akazana impinduka zikomeye akaba yazana ububyutse kandi noneho rero abize bajijutse bakiyongera kuko hariya muri Timoteyo ya mbere igice cya kane umurongo wa 13 hagira ngo ubujugire umwete wo guhugura no gusoma nta wasoma atarize rero agomba guteza imbere n'abiga gusoma agateza imbere n'abiga amashuri asanzwe ingingo ya kabiri rero twavuze ni uko pasiteri mwiza akorera inyungu z'abayobora ntakorera inyungu ze nka Yesu Kristo ingingo ya gatatu pasiteri mwiza agomba kumenya intege nke kandi akabyemera kugira ngo yiyambaze abakorana nabo ingingo ya kane pasiteri mwiza agomba kuba pasiteri wa bose ntabe pasiteri wa bamwe ingingo ya gatanu pasiteri mwiza akwiriye gushyira mu bikorwa ijambo yavugiye mu ruhame pasiteri mwiza ingingo ya gatandatu akwiriye kwera imbuto zihindura abandi ingingo ya karindwi pasiteri mwiza igihe cy'ibiza bihitana abantu bibica akwiriye kwemera gupfa mbere ingingo ya munani pasiteri mwiza akwiriye gukunda amasengesho ingingo ya cyenda pasiteri mwiza akomba kuba umuhuza w'imana n'abantu akaba icyitegererezo hano ku isi akaba azi ko ahagarariye imana hano ku isi akaba azi noneho ko adashobora gusebya ubwami bw'imana ari hano ku isi nibwo yitwa ambassador of Christ ingingo noneho ya cumi ni uko agomba gukunda umurimbo servant of God a good servant of God ni iriya ese iri muri pastor naho ti noneho pasiteri mwiza ku ngingo ya cumi n'umwe agomba gukunda kwigisha bibiliya teaching God's word iriya ti ni kwisobanura none ingingo ya cumi na kabiri o ikaba isobanura obedience agomba kumenya guca bugufi nka Yesu Kristo akagira wa mutima wari mu mwami Yesu Kristo noneho ingingo ya cumi na gatatu ara agomba kwibuka igihe cyose umuhamagaro we hari ahavuga ngo wibuke umuhamagaro wawe ndabinginga njyewe mbohe y'umwami wacu Yesu Kristo ni Pawulo wavugaga ngo mugende abwira aba Efeso ibikwiriye ibyo mwahamagariwe tumenye rero izo ngingo cumi n'eshatu biranga umupasiteri mwiza hariya muri Timoteyo ya mbere igice cya gatatu umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa karindwi iyo bajya gusengera abapasiteri basoma ibiranga umupasiteri ukwiriye kuyobora ariko biriya bibiliya ni kereri ivuga ko ari abashaka umurimo ari abatarahamagawe ni abashaka umurimo kuko ikindi wahamagariwe ntucikiramo kubera ugishaka oya ugikundishwa n'umuhamagaro wawe ariko ntabwo wakigiyemo kubera ugishaka hariya rero Pawulo yatandukanije abapasiteri yavuze ko hari abapasiteri bahamagawe hakaba n'abapasiteri bakunda umurimo batarahamagawe kubw'ishaka ryawe ariko nta muhamagaro bagira ufite umuhamagaro rero ntabwo arwanywa ufite umuhamagaro akoreshwa n'imana gusa na nizo mpamvu mu byakozwe n'intumwa ibice cyenda umurongo wa cumi na gatanu ari cyo gihe uturutse ku murongo wa cumi n'umwe babwira Ananiya ngo Sawuli ari mu nzu ya Yuda arimo arasenga ngo nagenda murambikeho ibiganza kugira ngo ahumuke hariya Ananiya yagize ubwoba kuko yari azi amatwara ya Pawulo yaravuze ngo Pawulo ndamuzi Sawuli ashinzwe kujya i Damasiko kugira ngo ashake abantu bambaza izina rya Yesu Kristo ari abagabo cyangwa abagore abajyana i Yerusalemu kugira ngo bicwe yahuye n'umuco umutungura akigenda ntabwo yatungwa agiye ku rusengero ariko hariya Ananiya agira ubwoba aravuga ati uretse no kumurambikaho ibiganza gusa kugira ngo ahumuke no kugera aho Sawuli ari byashoboka ariko Imana iramubwira ngo genda uwo ni igikoresho cyanjye nitoranirije kugira ngo yogeze izina ryanjye mu banyamahanga no mu bami ndetse no mu nzu ya Isirayeli ariko umwerure ko nawe nzamwereka uko azababazwa kubera itorero n'ubutumwa bwiza azabwiriza nawe nk'uko yababaje itorero hariya bari batinye kujya gusengera Sawuli
ariko kuko batari bazi impinduka zamubayeho uwo ni umuhamagaro w'Imana wo ntuvuguruzwa jambo ry'Imana zivuga ngo umuhamagaro w'Imana ntuvuguruzwa Abaroma 10:29 guhamagara kw'Imana ntabwo umuhamagaro w'Imana uvuguruzwa iyo rero umuntu ahamagawe n'Imana ntabwo abantu bavuga ngo ntiwujuje ibi ahubwo abo Pawulo yasabaga ngo ntibujuje ibi nababaga ari abantu bafite ubushake muri bo ngo ushaka ariko nta sezerano afitanye n'Imana abo rero nabo abasaba ibiremereye cyane bikomeye aravuga ngo umwepisikopi aba yifuje umurimo mwiza kuko icyo gihe ni ukwifuza si uguhamagarwa abe ari arunyangamugayo abe agira gahunda abe ari umugabo w'umugore umwe abe adakunda inzoga abe atari umunyarukoni abe ashobora kuyobora umuryango we abe adakunda amafaranga abe atari uwihanye vuba abe arushimwa n'abantu bose abe ni byinshi bashizeho bitandukanye byasabye umupasitere ariko hariya ntabwo ari ibyo umupasitere wahamagawe ahubwo ni ibyo wifuje koko aba yifuje umurimo mwiza ariko nta sezerano afitanye n'Imana nizo mpamvu agomba guhabwa amategeko n'abantu kuko adafitanye isezerano n'Imana ahabwa amategeko n'abantu Pawulo rero yari azi itorero cyane aravuga ati mu bapasiteri bayobora umurimo w'Imana koko ndabizi harimo abahamagawe ariko harimo n'abatarahamagawe babyinjiyemo kubwo kubyifuza abo ngiye kubaha amabwiriza bagenderaho nashaka abagore cyangwa abayashobore ariko ntabwo waha amabwiriza umuntu wahamagawe n'Imana ahubwo uhamagawe n'Imana ahabwa amabwiriza n'Imana ubwayo yonyine Imana iravuga ngo genda umubwire ngo nagutoranije kugira ngo ube igikoresho cyanjye wamamaze izina ryanjye mu banyamahanga no mu bami no mu Isirayeli kandi nanjye nzamwereka kwa zababazwa bamuhora izina ryanjye bamuhora itorero bamuhora kunyamamaza uyu nguni wahamagawe izi ngingo 13 rero mvuze nizo umupasiteri mwiza kandi wahamagari uwo murimo tuzimenye kandi tuzizirikane bene data nkuko nazivuze uko ari 13 pasiteri mwiza agomba gukunda impinduka pasiteri mwiza agomba gukorera abandi ntiyikorere ubwe pasiteri mwiza agomba kumenya intege nke ze kugira ngo yiyambaze abandi pasiteri mwiza agomba kuba pasiteri wa bose pasiteri mwiza agomba gushyiramo ibikorwa icyo yahamije imbere ya rubanda ku ruhame pasiteri mwiza agomba kwera imbuto zihanisha abandi pasiteri mwiza igihe cy'ibiza yemera gupfa mbere pasiteri mwiza agomba gukunda amasengesho pasiteri mwiza agomba kuba ambasaderi w'Imana umuhuza w'Imana n'abantu pasiteri mwiza agomba gukunda umurimo pasiteri mwiza agomba gukunda kwigisha ijambo ry'Imana pasiteri mwiza agomba guca bugufi uwo mutima pasiteri mwiza agomba igihe cyose ari mu murimo kwibuka umuhamagaro yahamagawe Imana yacu dusange kandi dufashe tumenye ibi bintu 13 biranga umupasiteri mwiza kandi tubizirikane Imana izadushoboza kugira ngo tubyuzuze mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amina ni pasiteri Mpazibirego Pierre ubagejejeho izi ngingo 13 ziranga umupasiteri mwiza nimero ya WhatsApp dutanga ni 0786 6666 2 0 0786 6666 2 0 Imana ibaho umugisha kuba ukurikirana ubutumwa bwiza mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu abena Mana turagushimiye ku bw'ijambo ryawe turi imbere yawe igitondo cyiza cy'uyu munsi dusabye kugira ngo ijambo ryawe nkuko waduhaye isezerano ntabwo abana b'abantu batungwa n'imitsima gusa ahubwo bazatungwa n'amagambo azaturuka mu kanwa k'Uwiteka turi imbere yawe rero abantu bose bafite inyota bakwegere banywe kandi abazakwizera imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu nda yabo kubw'umwuka wera wari ugiye kumanukira abigishwa bawe ni we wemeza agiriye mu ijambo ryawe kugira ngo abari mu mahanga yose babashe kwemera ubutumwa bwiza kandi babashe guhindukirira kandi mu ngero w'ingingo n'abavuga ubutumwa bwiza bubakizanye n'ababwumva tubyambaje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amena gusenga everyday gusenga buri munsi nusenga uzanesha nuna negwa usenga uzaneshwa senga